bavuye hakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro byakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo. Uyu ni umuryango TV. Igitondo cyiza bakurikira umuryango TV, mbifurize ibihe byiza aho muri hose. Ndi Joseph akuzwe muremyi ndi kumwe na mugenzi wanje Karya Jean Baptiste Omar yego bitagutunga uko twakubwira igitondo kizi kiganze kikugeraho ni mugoroba ariko nanone bitewe naho uri ni gice cy'isuri yego araho babukeye ahandi bwije twatwikaragana nayo turi mu kiganiro ibyakozwe n'intumwa uyu munsi turaganira ku mugabo witwa Mukeza Fura Alfred umujenoside rero yowe inteko mandikarangira akayisoza kubina bwiza ku nduru ku mashyi ku bintu byose Mukeza Fura rushyashya yarabanje iti iyi leta igizwe n'abahutu b'abajenosideri n'abatutsi b'ibisambo ubukeye urimo ya Mukeza Fura bukeye rugari nayo yashya rugari nayo irazinduka ukagama bazi kurusha uko mwizi yego ubwo hose byagendaga n'amafoto ajyanye na titre z'inkoko yego hombi Mukeza Fura ntiyaburagamo ni urugendo rw'umugabo Mukeza Fura umugabo wahunze igihugu muri 2009 agahunga avuga ko agiye kwivuza ariko bikaza kugaragara ko atazagaruka icyo gihe hereza ibaruwa isezera mu ishyaka rye umuhango urangiye burundu yagiye arangije manda y'imyaka 5 mu nteko ishinga amategeko ni umugabo tujye kuganira ku mateka ye mu kanya turagaruka nyuma y'akakananga dukomezanya tureba ibyakozwe n'intumwa umugabo Mukeza Fura Alfred wabaye muri politiki y'iki gihugu ayikomeye yego cyane rwose karero mbashimire kuba turi bana namwe buri munsi uyu munsi kuwundi kareye karana ko ntabwo nigeze mvuga Omar katsirika ikiganiro oya rwose tsinda bagome Omar yego naweze mbona ko ngo ari abasilamu 10 baburiwe irengero naweze mbona kuri za Twitter na Facebook ariko ubwo babishizwe zirimo amagafu oya barakurikirana turamara ntabwo turenze icyumwe tutamenya aho baherereye yego twazinduwe n'uyu mugabo Mukeza Fura yego Alfred yego ngirango kiriwe nibande kuri politike ye cyane cyane imiryango avuka mu ngirango wari umuryango waroheje wa za Mukingi ya ariko Mukingi bo muri rusange nuko Mukingi mperutse kubwira gavana w'amajyepfo ndabuganira erega gitaramani ni igicumbi cy'ubutegetsi ufite usibye iriya ngoma ya Habyarimana imwe yasaga naho yimukiye mu Kiga ariko pratikoma igicumbi cy'ubutegetsi ni hariya so Mukeza Fura rero naho yavuka mu muryango uringaniye ariko na gace k'abantu hari umwaka uzwa ari umwaka bigeze ku kugira mu makomine yose kubine Mukingi ari ifite abanyeshuri benshi muri kaminuza mu gihugu cyose ariyo yambe barayibohoshe so rero icyo shatse kuvuga nta woroheje muri kamine Mukingi buryo oya dawe nawe dusuza abantu bazasaruheshi bazaza bakanyarira abamwendo abamuhororo abavyimana nyirizina umujyanjaro harya by'imana si naho mbonye umutwe yakubitwe si kuri paruwasi so yaravuye gusengera sibyo se si wajya rugombo amateka yose y'ubutegetsi ni hariya musaza w'ubunyarugombo njye munyuraho yicaye mu by'imana nanjye nzo bafatanyije utuye indera ajya yandika n'ibitabo zirasoresore bavuga ngo zareshata harimo uwitwa Karekezi ujya wivuga harimo n'uwitwa Kayumba ariko umwe gukubitira umuntu urushye mu by'imana rukumvikanira ikanyanza kandiza ushyireho kandiza ubwo ni nk'uko waba uri hano umuntu akamukubitira bikumvikana ifumbi hano hafi na Mirikorine sibyo ukamuterera urushye rukazumvikanira hera ibumbogo yego hakurya hejuru kwabana y'inzira kundizo ni kuri ariko birumvikana ko ungarukiye ko hariya hantu nta woroshye wahari uhere kuri aho namirenge kunenyerega kunenyo naho ni muri by'Imana yego akomirenge ari umukire nta rugomo yagiraga uretse ntabwo ari urugomo navuze ngo ni igicumbi cy'ubutegetsi nta waho woroshye nta gicumbi cy'abantu bose Karege ubundi Karege iyo bavuga ngo ni igicumbi cy'ikintu ntaho kijya nubona ikintu cyaragiye
Musambira rero yitarama tambwe si muri gitarama ya uri buze nazakamunye uvuge bayo himaze impaka mekoma narujugira sibyo niko bimeze no kwijuru rya kamunye wongereho rugaje rwa mutimbo ariko di muri kamunye muri kamunye zaremera rukomo ngo hari umutware witwa Karegeya ngo na Karegeya mukire ataroma oya Karegeya ntabwo yaratsiritse rekero nura nuriya Induga mashira harya yoboraga induga nayo ni hariya kandi eh naho ngara ni warutuye mu Bugesera nagiye kwangara kujya mugoro agiye kwangara mu Bugesera yarasize umutware wa hano za Kamunye ndumva yarabunaniye oya ubishe warushaka utabishaka nuko umuntu gavana yambwiye ngo nzakora ubushakashatsi ariko hari byivugira oya ariko buri hari n'umurenge wa Kayenzi wa komini Kayenzi wigeze guharanira ubwigenge rekada bwawo rekada numurenge wa Kayenzi n'uwantonga nibirigeze kubikora abanyekayenzi burugumese rimodoka yarapfuye afata ya centre de sante bajya kuyibohoza bashaka ko numurenge wabo wa komine yego kandi yabaye komine koko ukigere n'abapfuye bararasaye yamaye bageze basanga ambulance ko ndaba urumva ko bazi cyo gutegeka basanga ambulance nayo yapfuye basanze yapfuye barayisunika bayisubiza kuri centre de sante urugumese nave mu modoka yivuriro arabinuza bura nago kubivuga sino moya nago nitubitindo twivugire ko ni urugumese wa komine mukingi arangije muri kaminuza ipen muri ipen ipen yari institut pedagogique national voilà umuntu ukomeye muri politiki uvuka mukingi ni Monique Nsanzabaganwa hari n'abandi nuko n'abandi bicece hari wigeze kuba député Nzeyimana Nzeyimana Leonard we Leonard ndabyibuka iwe niho iwe muri kare gace ipoto urutsinga rwaturukaga ikabwa yirugiye kwa Leonard Nzeyimana bikarangiriraho hari n'abandi bura tutazi ariko kuba burugwesire mukeza mfura ntabwo ari burugwesire rusanzwe niwe wazanye za modoka bita ruhumba ngegera yasoko ziza da afe iye niwe bise ruhumba ngegera bwa mbere yazikoreshaga icyo zigomba guvara bazagaragara yabaziraga kubi hari n'abagera aho bakabikabiriza ukuntu ngo yadihaga abajura n'abanyamakosa hari ababikabiriza akavuga ngo abajura yajyaga kubahirira ishinge kuri Kanyarira ubundi agatwika abapfa bagapfa bakiranaga izo mbaraga zari zihari bakubitaga mu kirenge kugeza amazi aje oya yari yaje asimbuye witwa Ntiyamira Telesforo icyo gihe bamwitaga ruhashyikira rusiribana banze gusora ngo rusiribana n'abanga gusora ah voilà Ntiyamira Telesforo mu biro 400 kandi 400 y'icyo gihe yes 40 y'ubu ntiwayabona ntabwo yavuze icyo gihe mukeza mfura yaje icyo gihe fanta ari 25 muri 28 na kangahe se ari imwe yari ahiye muri 25 inani gatanu fanta yaguraga 21 narimwe ubwo urumva we rero inani karindwi igura 25 voilà nge nayinyoye nago mitsingi yaza nayinyoye nk'inani gatatu 21 francs urumva mukeza mfura yasimbuye no witwa Basile ngirango nsaba imana ari nawe wagejeje 94 ngirango aherutse kuva muri za Zambia ariko we nta byaha yakoze kwari nabo yagiye ahisha ngiyo mukingi yego mukeza mfura rero yavuye ku burugumesire oya ataravaho burango yari umunyarugomo cyane yari umunyarugomo cyane ngo niyemera oya akwiyemera byo ngo bitagiye muri kaminuza ntabwo yari ntukoreho cyubwe rero burugumesire impamo wayoboraga Masango yego byari bituranye byari bituranye hari ubwo Masango yaheraga nkari azakiruhura za Nyakogo akabagara inyiriza rero mpamo yayambukirengaga mu kingi aje mu nama igitaramo aciye mu ngendo mbi nta buryo mpamo yashobora kugera igitarama
atanyuze muri mukinyi yashobora guca ruhango yashobora guca igitwe na ruhango habaga ariko habari habari adona gaca byimana bageze mu nama we na prefe mu nama ya prefe habaga nta mihigo yari formere yari hari ariko buri babrugumesiri bavugaga ibyo bakoze wabo byishuye bagiraga n'amaga haguruka ati je yacu bitrebye imiringo tirakoze iteyeho ubwatsi intore zirahamiriza ikawa zirasasi urutoki rurasasi imirwanya suri isuri rarwanyije atariko ikibazo kiri mu kingi rekada ati mu kingi igipimo kikawa gisasiye se rekada kuko hanyura akaringoti wa wano agataza raporo ya masango ariko abanyamuramba na masango hadi ku masango se wo warusesa bagira na ntuza na sankara we ni zamurama murama na masango riga byabaraga biri akabagara inyuma ufite urumva murama mu kingi masango mpamure yagatanga raporo ya masango niye mu kingi kandi muteza mvura ahibiriye yayirangiza akajya kuyavura uri ubwo twaje muri RMC umuryango ukavuga uti rwose umuryango dukore neza icyatunaniye ni kirya cy'amakuru rone Ni cyangwa Uganda ikajya muri UN igatanga raporo yayo ikavuga ni ya Congo nguzareba gahanda se maza fraye chema ho n'urugumestire mugenzi arema ira centre de jeunes y'umuhanga munsi ira hotel hari ni splendid ya irya centre no habaga makabari ka VIP kwa burugumesi navuye niyo banyeraka ikiyeri yego prefecture ngo yabaga hano hino cyaza mfura bimuriye rimwe bimuriye kabiri e buri gihe mpamo yarabivugaga yewe yatagaga duka ati bese mu kingi kata ati ruko masusura abantu ateye agatire kata ehe cyaza mfura bwira mpamo atungi no mubwire bajye inyuma yinjye inyuma ayayayayay niho barangirije aramuhana mbese inyuma arihaniro ibyo ureba ibyo umenya ibyamasa arihaniro umucujo yo gapfuye muramura mukingura yiyobora mukingi wavuze wareba ibyamasango aramudiye ahubwo yagize amahirwe ubundi yari gushyira bariyeri akavuga ati imodoka ya buri wese w'amasango ntizongere guca amujya mu matwi rwose arihanira ngo ntaho byarangiriye nyuma aramwubaha ariko kamera oya ngo nyine nako ni cyaje ni byandi yandi yajyaga kuvuga ati ariko uretse ko akibuka ibyamubaye akareke cyangwa akavuga nka komini yo kukibuye ahubwo yavugaga ko yagize mu baturanyi nahanyuze mu gitondo rwose ariko niba hari ikibazo ntabwo narinzi iyo mvuye kumudiha nari narayumvise ariko ntabwo narinzi ko yamukubitiye igitaramo mu mujyi narinzi ko ahubwo yamubwiye ati ngwino dusangire agacupa mu by'imana wasebye ugasebye n'umuntu ucira ku butaka buri gitondo narinzi ko yamudiye mu by'imana ariko wabyumvise urushyi rwabonye umutwa ikofe ryawe mukeza mfura katwikomereze mukeza mfura yavuye ku buyobozi bwa komini yayoboye muri za 80 mu mpera zayo nk'inani na gatanu gatandatu gutyo nibwo yivuyemo aza muri Orenforo mumvaho aba umuyobozi umwanditsi mukuru wa kiriya kinyamakuru yego nshya yari itarajyaho iki inshya nyine ni ya nyuma ya 94 mumvaho none se rushyashya yose kera ntiyitwaga Rwanda rushya kuva na cyari twaga rushyashya se oya turaza kubigeraho oke mvaho nshya naraho leve yaje yitwara nouveau leve hanyuma bigezeho ageze muri Orenforo yego ahanini navuga ko yarayoboye jenoside irarangira mukeza mfura ntaho yigeze ahungira hamye hano mu Rwanda hanyuma mukeza mfura mu gihe cyo kuvugurira itegeko nshinga yari ari muri komisiyo yaryo ariko akabana na inzira mu ishyaka rya PDC
PDC Jean Gori na inzira wenyine nawe yararimo na mugore we Radrosera yibayemo na umudamu w'umunyarwamagana wabaye mu député niba kiri mu député mukabaranga mukabaranga nawe runi PDC icyo gihe ngirango oya na inzira ariko na inzira yari yararirokoye na inzira mu gihe cy'Jenoside yari mu bantu bavuga amasezerano ya Arusha uzabona umwanya muri guverinoma no mu nteko none Jenoside irangiye rero umwanya wagiye mu perezida w'ishyaka yego na inzira wa ministeri na inzira yisa wa ministeri yego agezemo byaramugoye yari ministeri y'ibidukikije yagiye muri ministeri y'itangazamakuru ayobora ministeri y'ibidukikije niba nibuka icyo gihe nibwo bamushinje gupakira amatafari mu modoka ya leta bamushinja gutera indabayaya bose akoresha hafi ya bose urukiko se oya abantu ibinyamakuru ushinja cyangwa bwa mbere ni rubanda rubanda ariko yakoreshwa ari ibinyamakuru rero ntabwo ibinyamakuru bya kiriya gihe nta rukiko na inzira yagiye gusa yagiraga mu nteko akavuga ati bazanye undi mwana ngo yabyaye babaterekaho adeni yari itaraza babaterekaho baterekaho na inzira oya ibyo ngibyo ibyo ngibyo ava no ku buyobozi bw'ishyaka niwe ubushize niwe yigeze kumbwira ati burya niyimbwa ushaka kuyimanika uyibeshyera ko irwaye ibisazi bazanye umwana bazanye umwana n'ubu hano biraba yari ipfiriye reka tubiharire amateka imana imuha amahoro n'ubu rwose nuko mukeza mfura imyanya yabonye kumushyira muri komisiyo yo kuvugurura inteko yego bakuvugura itegeko nshinga ry'u Rwanda seri kwari kuvugura kwari gukorera ishyashya kandi no kuvugura neza u Rwanda ntibari gihe ishyashya bakoze umushinga mushya umushinga w'itegeko nshinga 2003 bakoze umushinga mushya nibwo bari komisiyo yobowe na Tito Rutaremara bazenguruka igihugu bakoze umushinga mushya ahubwo ryavuguruye 2017 numva ngo irya mbere se ntaryo twagiraga mbere ya 2003 hari ry'91 91 ariko hanyuramo genocide ritakijyanye n'igihe na reality zihari ryasabaga ko dutangira bushyashya tutangira bushyashya bivuga ngo ibirango by'igihugu byari byarahindutse amagambo igihugu kigenderaho yarahindutse nabyo bibarwa mu birango so nayo ibarwa mu birango ibirango ni idarapo indirimbo bibaza igihugu na so nyine ni cyo iriya ntego biba byanditsemo hariya ubumwe harya ubu ni ubumwe gukunda umurimo manza harimo no gukunda igihugu ntabwo mbisi oya mu gihe si icyongereza se unity patriotism and dushimire impiringi karege oya ariko byose ubanza birimo karege iraho iriya miniseri yari ikenewe y'umwe se oya urabizi ko harimo ni n'inyigisho no kukundisha igihugu ntabwo abantu batarakosova kumbwira karegeya ibiri mu kirango cy'igihugu abimenye ikirangantego cy'igihugu ariko birashoboka idarapo rya ryahindutse indirimbo yahindutse ibirangantego by'igihugu byahindutse ku buryo byasabaga gukora ibishyashya bijyanye na nshinga rishyashya ariko n'abanyarwanda bari bahindutse ariko na 2003 si bo bubu na 2003 si bo bubu bagenda bahinduka yego ibyo nibyo itegeko yaribayemo nkeka ko byanamutegura inzira nziza yo kugaragara ku komisiyo yabaye muri komisiyo itegeko nshinga turitora 2013 yego 2003 ariko kukinongeraho imyaka icumi buri gihe nyine urimo urasaza ni 2003 ni amarembera yanjye ariko ntabwo ari ay'umuryango ni ayanjye 2003 turabitura itegeko nshinga riza ryemeza inteko ishinga amategeko yego imitwe ibiri ryemeza imitwe yemewe ya politiki uburyo ijyaho na foramu ijya muri foramu ryemeza sena ntayo imitwe ibiri navugaga ryemeza uburyo abayobozi bajyaho n'uburyo batorwa na manda zabo ryemeza na 30% y'abagore
y'abagore ayegosha president y'abandanyakirindwi inteko riha 5 yego abasenateri 8 ngira ngo 8 no 8 no 8 bamwe bagenda muri 6 ese 8 ngira mu kabiri bose bamara 8 ariko nibinjirira muri harabazanya muri inyako se ni dasesko yego kujya bitagira itagira chaise vide cyangwa place vacante imyaka 8 n'imyiza ya komisiyo sena ari kujyamo abantu bo bakambwe bari hafi kujya muri retirement akenshi ni gake yishobora kuva muri sena uhita ujya mu yindi mirimo korotonde neza evode ni muto oya ariko ubona wejo oya wikomeza tuvuge rero tuvuga abashaje bakarangwa se nibagiye Rolankusi se ntiyari ntiyese yipfira se bishwe se ntiyese yipfira so urumva abantu baba bakuze bakuri ubundi kondisiyo yo kujya muri serase suzi ko ari ukuba warakoreye igihugu imirimo myinshi ugeze aho ukigira inama izo ni kondisiyo ariko ubundi kondisiyo ni imyaka 40 niba narashigishije ishaje nawe ntabwo ari muto niba narashigishije ariko ifode kuba mujya kungana ntabwo bivuga ko ari muto buriya hari amategeko adasobanuka neza kandi icyo nkundira amategeko y'ibihano y'ibyaha n'ibihano niba kitanditse ngo nikikureba niba bavuze ngo umuntu yakoreye igihugu imyaka myinshi niba ndagiye imyaka 40 ndagira inka zikamirwa abana n'abantu ntabwo zibarwamo abana na basena ba nyina bamwe izo nka ndagira ibyo ntabwo babireba gukorera igihugu se hari n'abajyamo barakoreraga hanze wenda madamu wa mugani bavuze ko ngo ari reception ibyo bireke rwose no kugira evode ko waruvuze ngo ni mutoya ntabwo ari mutoya ari wenda afite imyaka bijya ariko kondisiyo nuko ufite 40 nta ujya ari munsi ya 40 kandi evode 50 wabona ayiri hafi mukuru mukeza mfura inteko ya 2023 imujiramo ayinjiramo abana perezida ayinjiramo baranamutora abana perezida wayo icyo gihe pere yahise itakaza umwanya Pere yari mu bibazo mu ikoni rikomeye Pere ariko yari yagiye misimbura PSD Sebarenzi yagiyeho asimbuye Nkusi Juvenal wa PSD hajyaho Sebarenzi wa PL Nkusi yabitaye kwera park oya park hari turaba Nkusi ntabwo ari cyazize kirahari cyo kwacyo ni kare cyane yanayoboye igihe gitoya ubanza rero bimwe bijyanye no gukontrola guverinoma ariko paka yari itarabaho uko tugeze nuko tugita yese ahubwo paka ushobora gusanga nayo wenda yarebejwe ariko Nkusi yarebye uburyo bihondana arabireba arapandura igihe byari mu ikona paseri bizimunga ahanganye n'inteko biba ngombwa ko azavaho noneho mu kuvaho muri ikindi ariko Nkusi yari umuhanga nubwo arahari ni senateri ariko umuhanga avuga ngo ni umuhanga uzi ikintu yapanduye buriya yapanduye n'ibyabaye kuri Sebarenzi niba yarabonaga hari ibyago byinshi ko bizi mu ngo yakwirukanwa cyangwa akegura ni ukuvuga perezida ari kuba uw'inteko niba ari nimero ya kabiri niko maci yari ipanduye noneho Nkusi yategeye kuba perezida Nkusi rero ashobora kubera biri urusengero narusengesherezamo gute ati kandi ukuntu ndeye itegeko ribinyemerera no kubinyambura byamungabanya oya si nicyo gusa ariko epfa kare yakubita yutani yatinzeho pe nubwo abantu benshi bazi ko umuseyoboye inteko Sebarenzi biriya byamubayeho nawe yamenye icyo mwuka abwira amatorero oya Sebarenzi yari mutoya kuri Nkusi nanone reka Nkusi yarebye yareba icyo mwuka abwira amatorero yari kuri kandagira kabiri kandi Nkusi ni ukuvuga ngo hariya hantu ahicaye kuva 94 ari mu bantu batarahavana icyicaro buriya yari kubireba yarabiregeramo gasubu uyu niyegura nzajya nzamusimbura bizakunda se oya so gukunda ahubwo aho niho byabaga ari bibi iyo bizakunda ntuyigeze aho ufite ubwoba uravuga uti nka yanjye igitsiba cya radiyo turarora abana
Haji mungu mtisei marinzi yoku chivuye. Mungu mriberara mkoro. Hei, wapeli. Wana kai hayihoye ndakari kanimo. Hei, biwabitanu kanyerega. Hei. Partii sosialiste na partii liberare biwabitanu kanyerega. Ni mnyitu kwa hili gomba kutanu. Mungatie mbiwa. Mungu ya rejibi wa partii sosialiste rejibi na vijenza ne. Mriberare itamu katino. Kukwa buri ya, ura harimi mbiware. Tukijeze kuivu gasini wuka tuchapase rivizi mungu. Eko. Harimi mbiware kufu gangu. SFP yaragize ubutegetsi irindi shyaka niyo yaba iminsi ibiri. Muri Afrika shyaka yaragize irindi ubutegetsi uretse no muri Afrika. Abademokrate baragize ama republike ubutegetsi. Ntabyo nzi. Ntabyo nzi. Ariko subundi nzi yacyo ntiyavuga ko uri byavuga ko perezida agomba ko ari perezida w'SFP. Oya. Perezida w'inteko. Ni ujya iyo perezida avuyeho. Akayobora iminsi 90 ategura amatora. Nze bizimungwa vuyo byagenze bite? Cyagenze bite? Hayoboye. Yajyanye na Sebarenzi. Hayoboye ndenye. Ni u president yabaye. Uyu nyine kwa ko president wa Sebarenzi. Na Sebarenzi bizimungwa vuyo se na Sebarenzi ahise avaho. Cyara macha ise yihuta. Amaye. Macha ise yihuta. Macha ise yihuta. No kuvuga itegeko ryahaga uburenganzira Sebarenzi guhita ba president. Kayobora inzi bacyuho muyindi inzi bacyuho none uze bizimugwe na Sebarenzi ahise yigura akareke cyo gusubira inyuma rebe neza ntabwo nabyo na Sebarenzi ari hehe ari muri Amerika Rosa Kabuye n'undi mudepite umwe ntibuka neza bamushinje ko twarete z'inteko zisa nabi Sebarenzi bati nawe ni yegure ikomeye hanyuma hari n'undi mudepite wabaje ariko sundi Mungu zacu isuka ishizwa abadamu cyangwa abagabo abagira mu ndeko abadamu nibo bashinjaga Sebarenzi kudakora tuwarete aya kudakoresha nibura wenda avuga kutazikoresha kuko zisa nabi ariko buriya Sebarenzi navuga ko ibyo byose byahageze atabona icyo mwuka abwira amatora Yabaye nk'inkonkotsi y'inkware. Yo yari kubimenya. Akoroshye. Akigusha. Ya niba ari ikintu navuga nkuza nkusi mpise mutinya. Akigusha. Icyo mwuka wera bwira amatorero nkusi yabonye. Icyo mwuka wera gyihorera. Icyo mwuka bwira amatorero nkusi yaragisomye none bitumye amaze imyaka 27 adasohoka muri iriya nzu. Abandi batarabibonye uwo twari tuvuze ari muri Amerika uyu turi hari mu Bubiligi harya abandi ni hari nabandi bagenzi be bagiye bagenda ararara SPL PLC ntuza ajya kwifata uyu nguyu uyu mitari hari makavuyo kabagatete na ntuza bose nagira bakunzi sinakavuyo nyine yari yo PL bashaka kwibara aha yubwimirire Aza n'undi mitari we ntiyoherejwe kuba ambasaderi muri Ethiopia. Perezida w'ishyaka ajya kuba ambasaderi hanze y'igihugu gute. Oya ambasaderi ko ntabwo yaba ambasaderi mu gihugu imbere. Perezida w'ishyaka. Yashakirwa undi mwanya ubwo kuba kujya kuba ambasaderi ni message. Yarakiri perezida w'ishyaka se perezida nyirango ni Mukabarisa. Kiri perezida. Ariko Mukabarisa ni perezida w'intebe. Yakwe sibo batuzimbije. Ubusa na bafitanye isano. Urebe cyo mwuka bwira amatora. Oya urasoma nyine mu gusoma match. Aha. Yinjira fura yego. Yinjira mu nteko. Arayobora aba perezida wayo. Ariko icyo gihe we yari nambe 3. Niko icyo gihe se nari yaraje. Na Sebarenzi. Yego. Ubwo PL yari takaje umwanya mu nteko. Wo kuyobora inteko. Wo kuyobora inteko. Wo kuyobora inteko. Kuko Sebarenzi yari yahunze. Birakomeza nawe ntiyaza koroherwa. Uravuga ntuza mukeza mfura. Mukeza mfura. Ufite aramuruheye ba mbere bari abayoboke ba PL bari mu nteko. Ya. Cyane cyane ngira abakunzi na gatete. Aba bantu rero abantu bareba cyane muri za vare zinyuranye. Bavuga ko kuko gatete yarasanganywe kampani yubaka nubwo ari umudepite ariko ngirango narangira yarayifite irangira Adriane ayobora inteko abayoboke ba PL ntibamworoheye wibuke ko yanasanze ishyaka rya MDR rimaze gusenyuka yari hashize imyaka risenyutse hagati ya 2023
ayobora inteko hari abayoboke ba MDR baraho abagiye mu yandi mashyaka guteza yakavuyo abaraho nuko nuza ufite nari nkubwiye Gatete Polycarp wo muri PL yarafite kampani yubaka ngira ngo abadepute barabyemerewe kuko narangira yarayifite rangira Adrian nawe yabaye depute kandi bigeze kumuvuga mu mazu mu nzu yubakiye abayubakana nabi rangira nako Gatete yigeze hari n'isoko yigeze gukora ryo kubaka ruhuru riva mu mugi Imanuka Saint Famille ngira ngo harabajya babikabiza akavuga ngo yateyeho urubingo rw'inka ze abese ashakwa ko rurariye kandi yarishyo n'ubwo baturiye urubingo ariko rwarurwa abaturage kuko ubutaka bwa rero abaturage ko batarya urubingo Gatete rero nangira abakunzi uko abantu babivuga ngo basabye mukeza mfura isoko ryo kuvugurura inteko mukeza mfura araribima kuvuga bakubita gatoki arabihorera bakubita gatoki kuwa kandi byageze ngo naho ngira abakunzi mu nteko avuga ati ngiye uyu mu president w'umujenosideri nge ntabwo mpagaradiriye ijwi ryanjye ndarimwambuye ngo buryo bijya bibaho mu nteko yari mwambuye biba bivuga ngo ntabwo yemere kumwita nyakubahwa cyangwa iki n'icye naragutoye nkakubwira ngo ijwi ryanjye ndarikwa asigara niba ari abadepite 80 bishitwa ko yagize 79 kuri 80 ngo bose banayamwambuye agashiraho ubwo yabivuga kwese nuko hanyuma none ngira abakunzi akajya asaba ijambo ariko atadongo atita mukeza mfura mu cyubahiro agombwa none mukeza mfura nawe gacunga ka kantu bazimirizaho mikoro gira kunze yaje gutangira bose badafite bavandimwe tubyobore n'umujenosideri mukeza mfura gahita agira atyo ijambo rya nuzo rikaba rirarangiye ibyo yaragiye kuvuga ntaba kibivuze batangira ubwo nibwo twavuze za nkuru twavuze nyinshi inyungu zashokaga muri rushyashya mu bantu babaga baziri inyuma habaga arimo ngira abakunzi na Gatete rushyashya nabandi rushyashya twibukiranye ko Burasa yari muri PL yaje asanga mukuru we witwaga Bumaya bucyuno uretse ndaza kumwibuka Kameya Andrea yes Kameya yarafite ikinyamakuru bita Rwanda rushya fara Burasa gikoramo mu gicuruza cyangwa se mu bundi buryo bwa rwo bwose ari umukozi wacyo kwa wacyo genocide ibaye arapfa Kameya Andrea arapfa mu gupfa kwe ikinyamakuru genocide irangiye Burasa ashatse kukibyutsa umukobwa wa Kameya aramwangira hitwa Kano n'undi yakoraga muri reforme ko Kameya retitsi aramwangira amwangiye rero Burasa kuri tumuvu bakita rushyashya n'ibyo bavugaga kare n'imbaho yacyita rushyashya n'iki rero ntacyo gipfanira na Rwanda rushya ari Rwanda rushya ni rushyashya ni rushyashya ni rushyashya ntabwo ari ya Burasa ariko kuko ni ya Burasa ni ya group imwe kuko ejo bundi banuma Burasa amaze gupfa se ntihari group yavuze ati dushyizeho umukozi mushya witwa Gatare rekera none se rirarage ryasinyiwe irihe rirarage none se Gatare yahawe akazi nande ako kareke twakomeje ikiganiro ntuwari ngo ntacyo ubwo bizagira umwanya wabyo ariko ntabwo cyari cyane yahawe akazi n'uwaruga Burasa amaze gupfa ngo twamenye ko urushyashya itariye yari yandese igroup yashyizeho Gatare bose wa Gatare niwe nyiri rushyashya ibyanditswe se umuryango we ntiwayanditse iyo nkuru ko Gatare ite yabaye umuyobozi wa rushyashya anumwe nande niba nyiracyo yaramaze nibatora umukuru w'umuryango weze umukuru w'umuryango w'abyaye abana umukuru w'umuryango wa rushyashya se oya kubaza umukuru w'umuryango w'abyaye abana bose wa umuryango aya shahtago nago rudi nago ya gifite nyiracyo gatubyihore icyo shaka kuvuga ruko inkuru zavuga kuri mukeza mfura muri rushyashya ahanini zabaga zatanzwe na ngira abakunzi na Gatete n'abandi bantu kandi na Burasa n'ibyabaye n'ibigenda biba ku baperi ntangiro kuko nibo baziranye nuko yaje kugabanya umurego aho hagize undi mwana nawe abisabwe umwana nawe bamusaba kwandika urumva byari bigoye kugira ngo usebye perezida w'inteko mu gihugu niho kuvuga ngo nakubeshye utubashye umuntu mu mwanya ariho ubu ntubwo bubashye niwo mushyizemo kibuze
Ibyo byarababazaga cyane yo kwicara uvuga ngo perezida w'inteko n'umujenosire perezida w'une umuse kandi ari mu kazi bisa kuvuga ngo abo bakorana nabo urabapfobeje batuma umuntu bashaka undi munyamakuru atari ko burasa ko atari uzi kwandika mu Rwanda wenyine rushyashya ko atari yandika yonyine bashaka izindi nkuru zica mu bindi binyamakuru niyo yayindi wavuze yasohotse muri rugari ivuga ngo Kagame bazi kurusha uko mwiyise byasaga nko gusubiza yayindi ivuga ngo abahutu b'abajenosideri n'abatutsi b'ibisambo none match itangira kuba urumva harimo haza atajya kuze kirivure mu kibuga harimo apeli na region keza fura arapowa mcheza fwa atangira gutuza ko abonye nibura nawe abamwandika bagerageza kumuvuga neza bangira bakunzi nabo batangira kumva ko hari abandi bantu bavugira mcheza fura kandi nabo menemene tekere na upresi yari itangiye muri PE harakeye biraba barabirukana gira bakunzi na gatete barabuhize nyuma yaho babirukanwe muri PE yashinjwaga inkuru ebyiri yanditse ari umwanditsi mukuru w'imvano muri 94 inkuru ivuga ngo intwari yaratabarutse ubwo yavugaga ndee Habyarimana ariko nanone wanareba Yesu gasanga 94 uyoboye imvaho nshya perezida w'igihugu arapfuye uyoboye igihugu cy'umuzindaro ikinyamakuru cy'umuzindaro wa leta mukeza mfure ari gusohora iyi nkuru umundi wese nyine hanyuma atugero nyine ni uwe da tifeditawa icyo gihe yavuze ko guverinoma y'abatabazi ari guverinoma y'intwari abantu bagomba no kwishyigikira abantu bose bagombye kwiba inyuma n'abandi bose bakayiba inyuma yandika ngo ninde uzaribara ninde uzabara inkuru ninde uzaribara ya kabiri yanditse ninde uzaribara aho yavugagamo ngo tubashize ninde uzabara inkuru ni uzabara ijoro kuriba ijoro kuriba ruba riraye utarariraye azariwe wari guye niba buzacya abantu bose bashe ariko byumvikane hari akantu waruvuze gasobanure neza uyobora ikinyamakuru cya leta perezida w'igihugu agapfa hari iyindi shuba ufite urumva ibyo yanditse byari by'umurongo w'ikinyamakuru yari afite kimwe cya leta ariko mu nkuru zose wakwanariza ugasanga arakora ku mpande zombi impande zombi harashyigikira leta ariko ukabona hari naho ashyigikira abari gukora iki ubwicanyi bw'abatutsi bari gukora jenoside leta yihe si leta se yayikoraga yabatabaza nyine leta niyo yakoraga jenoside n'ubundi bemera iki ni Valeria kwa amuri Karekezo yororaga Biryogo konse wa Biryogo bamushinje kwitabira amanama anyuranye inama zinyuranye njya mvuga ngo amanama inama zinyuranye zavugaga zashishikarizaga zateguraga jenoside muri ako gace hanyuma we bemera iki akavuga ko ari kumwe na Jean Baptiste Bamwanga bagiye igitarama bari kumwe na Karimanzira ngira ngo gushishikariza abaturage bahaba interahamwe ngo kurinda revolusiyo y'itanu n'icyenda ndetse icyo gihe ngo bakava batangiye kwicana ngo bemera iki mukeza mfura barakatiye yego Bamwanga ashobora kuba ari hanze Bamwanga niba undi nakubwiye avuga ngo pasiteri Bizimungu akanjamana i Tunisi ngira ngo UN muri oyiwa Karimanzira we ariko Karimanzira umanza namwumvise mu manza ngira ngo urukiko rwa gacaca nyakabanda rwa nyakabanda tutaragira muri gacaca izi nkuru ngira ngo Tom niwe wazishyize ahagaragara yagiye kuyayobora imvano mu busesenguzi bwe wa musese yitwa musesenguzi ku bya jenoside umusesenguzi ni ngewe wowe ni umushakashatsi utamupfobye ni umushakashatsi muri kwa gushakashaka kwe niwe wabonye izi article za mukeza mfura niwe azibonye azishyira ahagaragara hanyuma naho ibinyamakuru byose byazifatiyeho ni naho n'abandi bose bazifatiyeho Tom yatangiye gushakashaka kera hari n'ibindi hari n'undi yigeze kuvugira mu nteko witwaga Basomingera Rubere wigeze kuba n'umuvugizi intumwa nkuru ya leta ngira mandateri doreta nawe yigeze kumuvugira mu nteko avuga nyine ibintu avuga ukuntu yamushakashatse bagasanga hari amakuru amufiteho ariko sinzi ukuntu umusaza yaje kubikira kuko Elise Bisengimana yari depite akaba na prefe wa Kibu yabanje kuba prefe yigeze kuba prefe wa Cyangugu aza no kuba depite Bisengimana Elise Magari Etienne
Beatrice Nirere buretse wikwihuta Magaritsiye niwe manza yarakatuye burundu yari bari bara mu ariko yaravuye muri mudeli yari yaravuye muri mudeli ajya muri ahungira muri PA asuhukira muri PA birangira igacaca zaje n'impaka muri PA kugira ngo umuntu azave muri mudeli azasuhukire muri PA ahita abona n'umwanya ahita abana depute abana depute baravuga ngo ntago biri gaturika aha ni rere Beatrice waruvuze we ya nta n'umwaka yamaze mu nteko yanakatiwe burundu y'umwihariko yakatiwe burundu y'umwihariko icyabahama cyose bagiye bahamwa n'ibyaha binyuranye harimo no Safaristanire wahise ahunga we ni nyuma Safaristanire yarahunze yaramaze yageze bari gusenya MDL na Manuel Mumbanejo ari kose wa Mukama akaza ku mudepute nawe ngira ngo yavuzwe mu bya gacaca na Sebushumbere Sebushumba yaravuzwe ariko bigeza burana kuko Sebushumba we buriya arisha hombi Sebushumba ari mu baba bugwesere babiri Bizimungu yahaye miliyoni be president Bizimungu yahaye miliyoni leta yahaye miliyoni yuko amakomine no Sebushumba yari wese wagiti itarabaye mu genocide undi wabonye iyo miliyoni ni munyendamutse ari burugumesire warushashi twagize kubivuga parce que yagiye mu nama y'aburugumesire aravuga ati ibi muri gutegura ni genocide ariko ikibabaje nuko nyine munyendamutse nawe yapfuye atariye ingoma n'abana ba Sebushumba yageze aba depute baramuhemba nuba bari muri njyanama ya gicumbi ariko munyendamutse we ntawe ntakiru ntarwegejeje muri bibiri yapfuye nk'97 gutyo niba ari abacegezi niba ari abandi bagizi ba nabi simbizi yakorebonye u Rwanda rushya na miliyoni yari yamaze kuyibona ariko yaratarayirya ahubwo Sebushumba niba yarayimaze simbyibuka nza Shizirungu Anselme yari koroneri yabaye umudepite yabaye no muri komisiyo y'umwe n'ubwiyunge Shizirungu yashinjwaga kwica umuntu uriho kugira ngo bibimwamurukeho habonetse muramuwa wavugwa ko yishe avuga ati umuntu bashinja Shizirungu ariho ni muramu wanjye uwo muntu yavuye ibyumba ajya muri gacaca yaberaganyira ngo Bugesera Nyamata aho Shizirungu yaburaniraga ajya kubivuga ati uwo muntu muri kuvuga ni musaza w'umugore wanjye kandi ariho Shizirungu nyine abumwere gutyo ndamuzi ni umusaza kugira ngo atuye Gasogi uru rwa rutonde nabandi hari nabandi ntago twahabya ko baragiye rutonde hari nabandi bari bafite ama babasi Mukama bajyaga kuburana za mu bugarama za bugarama ndiye wo fazira ari bafanya fujo wone na nubu ntirasibanga nabo ahuze uko byarangiye ya bari bahari ariko noneho inteko nibuka ko bigeze no kuvuga ngo dufite ikibazo cyo kwiborwa n'umujenosideri wari wabasuye arabareba ngo wakubitira imbwa gusutama yazimara yazimara ariko ibi rero uru rutonde dusohoye ntabwo narinzi ko tuza kurugeraho nyamara rufitanye isano na ya nkuru ya nubwo twavuga ngo bangira abakunzi bashukaga rushyashya ariko ndabona harimo menemene ariko ntabwo babaye mu nteko imwe ni rero ntabwo yinjiye mu nteko ya 2023 ndakeka manza ni ya 2008 ariko ntiyamaze mu mwanya ndamuzi namutoresheje ariko n'abavuzwe nabavuzwe nyine dushyizemo bavugije indi nabo tutazi ba senateri inzira sanaho urabizi dushyizemo abakoze abo kuri bariyeri ni byavugwaga babihabijwe n'inkiko barahari abataragaje none akavuga ati ntacyo ubwo perezida ari wacu so urumva rero cyo mu ne kuri mu genocideri perezida wayo nawe ari kuyishinjwa ahubwo mukeza fure yarakomeye yarakomeye ariko umenye ko byarangiye agiye kwivuza stroke yarahembwaga akanwa akabyereka kamanuka gute se nawe yarafite arashobora kuba yarafite abanyamakuru bakorana aha amafaranga agashahara yabanza kuvanaho 200 y'umunyamakuru umwandika neza ubwo se bwari ubuzima umukorera umuti yarwaye stroke kamemu yavuye mu gihugu agiye kwivuza kandi indwara yivanye muri ibyo byose ariko n'uwamushyizeho yamwunganira yamwunganira gute akamufasha kumwamururaho oya bien sûr sha yose bon ntabwo nagutanga urugero ariko umugabo wiyamini bakubwiye ko umugore wawe aroga ntabwo wamwirukana aho ugomba kubudefanda ko ni nkuko atazi kuyibaga ubundi mukeza furu ni urugero rwiza rwo kuvuga guhagarariwe n'ingwe uhagarikiwe n'ingwe aravuvara ibaze rero nari intare
byose nta kibazo ibyo byose ni kimwe donc ariko ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye mwibaza ko gukeza fura mu nteko umunsi umwe wagiraga nk'amasaha 72 dutegura ikiganiro hari umuvandimwe ujya wanaliza politique yambwiye ikintu gikomeye ati ibibazo byose naramubajije ikibazo ati niki cyarinze mu keza fura imyaka 5 ya mandi karangira avugaho yandikwa buri wa mbere azoka inkuru irimo arimo impamvu giye mwitumuje genocideri yenda baze no kuko byamejejwe urukiko rwanya kabanda rwamwemeje icyo cyarurugikata yeah. arajurira ubujurire burabyanga yego bamushinjaga kwica nyiri kibera inka shabakaka ariko di kibera inka yaragarutse yeah. wow mu gitondo numvishe inkuru yayo bayisoma ya shabakaka yarateye mu bice bya Nyamirambo kwitwara gisirikare no gutanga imbunda yego ibyo ni ibyaha yashije kwitwara gisirikare gutanga imbunda no gukangurira abantu kwica yego gukangurira abantu gukora genocide ariko bakavuga ko no mu bwicanyi bwaba na Kameya Andreya uwo numvise ni rwabukwisi na rwabukwisi Vezo yarafite arya kangura kanguka kimwe muri ibyo oya babigomba kuvanguka kangura na kanguka oya katubyitegutse imwe yari yangeze w'umujenosideri indi yari yantuza yari ya rwagukwisi wazize genocide nubwo amazina ducanze ariko abanye donc ideologie zabyo zaratandukanye cyane oya kangura yari yantuza kangura niyo yari ya ngeze yari yangeze ah kanguka rero niyo yantuza kanguka nayo niyo yaravye kandi niyo yabanje ikabiyo kukindi oya niyo yabanje ahubwo ngeze yashinze kangura ashaka nkaho ashaka zuri muri posta iminara ntago yari yegera yego nyine oya ngeze yashinze ashaka guhangana na Ravi kuko Ravi nawe yarafite extreme ye nageze azana indi extreme none bajijisha abasomyi kugira ngo umuntu ajye akigura agira ngo ikigo yaramenyereye yangeze nuko yo habagamo umuhoro ariko urumva byari bitandukaniye ku nyuguti imwe ranaka kandi zijya gusa content ya kangura yari propaganda sibyo yari propaganda divisionist oya propaganda yo gushaka uburyo ubutegetsi bwacika intege buri hose kangura ucika intege abuhe habyara imana kangura yangeze se kanguka kanguka ahubwo kabyari mara bacika intege yasaga ni supporting ijwi rihabuka kwerekana nyine nayo yari ku rugamba nyine avwara yangeze hasani rero ariko nakiberwa n'uvuga nakiberwa yari nkiyo yangeze hasani rero iyo izivuga iza ivuga ko umwanzi ari umwe ni umututsi ibaze arumva tandukanye icyo yego imwe ivuga ko umwanzi ari umwe ari ubutegetsi bubi yego indi ikavuga ko uzavuga umwanzi ari umwe ari umututsi arumva raho ngaho noneho birumvikana niyo mpamvu atari divisionist ni divisionist urumva kwikoma ubwoko groupe ethnique bapfe bashire hanyuma iki gihe ngeze nawe yarakatiwe ashinjwe yarakatiwe arusha nabajugo n'icyo nakora nabajugo batajyaga kuvuga ni nangeze yarashu yarakatwara yarakatirango yasize ni yarapfuye ariko ngigeze avuga mu rukiko barinze barukata yaracecetse bushube nabyo ngo ni technique yo kuburana kwagira cyangwa gacicika okay kutangira uwo mugabo rero namaje niki cyarinze mukeza mfura mu nteko niriya mijugujugu arambwira ati cyo koza ati buriya habaho kuvuga ngo cyari ikimwaro ku gihugu kumva ko perezida wa sena wa depite w'inteko wagombye kuba ari umuntu ntangarugero wahawe ubutagatifu yego nyine mbese ni nk'uko wagira gutya ni nk'uko wagira gutya umuntu ukavuga ngo nimero ya gatatu mu gihugu arashinjwa genocide ibaze yahamwe n'ibyaha bya genocide akiri mu kazi kandi ari gukorera muri leta yahagaritse genocide ari gukorera mu gihugu kivuga ngo mu mahame remezo harimo kurwanya genocide ko nta genocide n'imwe yaba kongera kubaho
harimo imiyoborere myiza ariko nanone siroga ivuga ngo genocide ntizongera ukundi yego gufata rwo butegetsi bagasanga nimeresha tumuri bwo arahamwe n'ibyaha bya genocide yarambwiye ati cyaba ari ikimwaro ku gihugu nishyaka riri ku butegetsi bien sûr mbese ni nkuko ntibikabe ni nkuko wajya kumva papa anomye musenyeri mu Rwanda ufite abana bashobora kuzana abo bana bakabanyandikaho bamwe yego aba papa cyangwa bakirinda ko yabyara abandi aba papa bebe yego ndakaba papa buhinja ariko nitwajya kuvuga ngo twibeshye ku muntu none yabyara musenyeri n'undi waze none u Rwanda yamwaho vara kandi koko muri mu mahame y'ubutegetsi kurinda ubutegetsi ko buramba ni no kurinda abo buri munyine Iyo wabaciye amazi ntabwo ubucika amazi. Njye mbona abantu kuri za Twitter na kibibasiye abategetsi ngo runaka ari kwibaza perezida w'inteko ngo apfuye runaka asigara runaka ari ya namakosa ko ibaze perezida w'inteko aba yari kuborera mu munyururu yarayoboye inteko urumva za amnisti ziba zihora mu rugero rworoheje nturuzi ibyaha Dami yafungiye bya business sibyo afungiye amasheke yubatse zira hoteli zose nubundi ari ministri w'intebe yatangiye kubaka ira kaminuza avuga yakiye amarambere ari kuyitangiza ari ministri w'intebe heke yamwimye byangombwa ari ministri w'intebe amaze kuvaho nibwo yabonye ko bitazoroha arakomeza arakutuza sibyo bivuga ngo amasheka amwe namwe ushobora no gusanga ari icyo gihe yashoka ibyashinjwa bimwe nibyo icyo gihe ari ministri w'intebe ariko se turafata nimero ya gatanu mu gihugu tubufungire banyirambere ni nayo mpamvu ribu yavuze ngo yagiriye inama kenshi yagiriwe inama kenshi ngo ibyo bireke ngo ave muri ibyo bintu ndetse miliyoni 800 zari zikeneye inama cyangwa zari zikeneye kwishyurwa oya zari zikeneye bayita umusanzu umusanzu nyine kugira ngo yishyure kumuba hafi ariko bashobora kuba basanga bara mu nama bamugiraga harimo no kumuhuza na ba nyirayo ngo bihangane no guhagarara kubya guhagarika kuyaga arabikomeza rero wenda bari bamwemereye nk'umusanzu wo kuvuga ati amake wamaze gufata tubireke turaguhuza na ba nyirayo arikurikiraho abantu bose bikomye mu cyeza mfura manda ikurikiye ya 2008 y'abadepite ntawagarutse uravuga abo badepite uvuga oya mugabo na pere yo birukanye nta byumwe kumwuka muzima wa politiki bibereye mu rugo bari muri njyanama z'utugari twabo ngira abakunzi na gatete ishyaka ryarabirukanye niko niyo makuru mfite ndabandi barindira ineko y'abatoya ariko nibyo ariko se niba usuzuguye niko ni usuzuguye umuntu ku giti cye mu cyeza Fura Fred n'umunyabyimana arashobora gusuzugurika ariko perezida w'inteko ntasuzugurika nayo iyo umusuzuguye usuzuguye niwe wamushyizeho burasaba bwandikagaho uretse ko nyuma yenda yaje kwirasheta inde burasase oya burasano se jamais racheté icyabaye nuko habonetse ubujyanama bashaka undi burasa nouvelle formule wandika mu kindi nakubwiye inkuru zivuga muteza fara neza nyuma yaho uburyo abantu bagiye barokoka feri mu cyeza mfura sibyo oya ntago ari yo guhitana umuntu ariko beshi byabaga bi seri yo guhitaga umuntu wayoboraga imvaho yakomeje kwiyobora yari indi cyo gese yari Tom yakomeje kwiyobora se none se ntago yirukanwa ariko yazamutse yahise ajya muri komisiyo yari ni promosiyo yabonye yagiye muri komisiyo ngira ngo y'ubumwe n'ubwiyunge oya yahavuye azamuka yahavuye azamuka icyabaye ni ugushaka ikipe kontre iyo warebaga umurongo wa Burasa w'ikinyamakuru cya Rushyashya cye byibuze mu myaka itandatu ishize ubona ko ari ukwishyura fagitire y'iyo ngoma ariko yose ntabwo wigeze uba muri purinti kuki muri purinti haryohaga kwandika amazina y'abantu nuko bishyuraga byarishyuraga kuko ntawavugaga ati ibyo bya feri ADPR ibya ADPR utavuze mutumu rwa Gasana sibo Gasana ari umutagatifu Bishop Marayika sibo bana Jean abandi bakandika ko kandi kakurya muri inkuru ivuga n'izina zikugiye kugura ibinyamakuru bibiri
iki kivuma iki kivumura kiramye iki cyanditseho ngo ese Kagame apfikira karegeye wagira hano Kayumba arabwera bwera aba amazina muri print yakundi ni urumva n'ukugwa mu mutego wa propaganda yes yari propaganda n'ukugwa mu mutego wa propaganda n'ubu turacyari aba arimo namunyangira ariko n'ubu twese munyandikire ya munyandikire bari rajya avuga yajyanye na print ubu ntabigihari karege print na wanura ni buryo ni print reka tubarurwa muri print oya cyo nokubarura ariko kubera ko online ikiza icyakiriya ahantu byari bigize fast yari visuelle yazaga mu muryo mu idirishya rya bisi wabona ifoto ya wa muntu wahita ibyanditseho hasi ugahita wishyura naho online ni ugufungura ufunguye machine ukabona ninzira ndende paraporo y'icyo bakweretse mu muryango wa gare ariko mu muryango bakweretse ko bakwereka ubona hano akatremeruka muri gare hashize ameza ne Ariko bonye makuru biri yose bivuga byimukiye none mu maso yange hano imbere eh muri phone biri imbere y'uburiri biri mu maso biri ku meza ndi kurya biri mu kabari mu gacupa biri hose ntago birindira konjya kuri bus rero nkeka ko dossier ye yaciyemo igice abantu ariko kigenda kinazima bigaragara ko hari umurongo wa politique wo kuvuga ngo muru ari umurongo ntarengwa wa mugani nkuko bijya nteka ibyo bintu ro byararinze mu keza mfura igitekerezo cy'uyu mukunzi w'ibiganiro byacu na numva ko ari cyo najyana nacyo ko ari cyo cyamurinze kuko okay ubundi umugabo nyamugabo arinda amasezerano ye ntabwo washyiraho umuntu ngo abe nimero ya gatatu mu gihugu nurangiza umuteze imbwa zimoka niko nabi mukwa cyenda mukwa karindwi mukwa cyenda 2008 bwashoje manda 2009 gacacu mutumizaho yego imutumijeho mu ntangiriro z'uwo mwaka anyura ku kibuga cy'indege Kanombe agiye kwivuza ubwo ntibihusera sinibuka ukuntu byagenze kuko yagiye kwivuza bivugwa ko yabanje kubonana n'abantu bamwe bakomeye asa n'usezera ababwira ndarwaye cyari ikintu cy'umuhondo impapuro z'agacaca zambaga neza rumondo ziriho zicyatsi ashobora kuba yarabereka mbayeho kandi ndarwaye gacaca umunyakabanga iyi ndwara afite ninjya muri gereza sinzamara kabiri mwandemeye ateho yabyihorera nacyo bamusinyira ibyangombwa by'uko agiye kwivuza abanza muri Kenya ashyikira ku mukozi wa ambasade ntabwo yaraye muri hoteli ari kumwe na wa mukobwa we baherutse kugira ye ni nkaho ari wari umurwaje yes kuko urumva umuntu wageze kuri ya rwego rwose wo kugenda ngo ajye muri hoteli arembye saa saba hoteli ntabwo ari yahamagara ibitaro arara mu rugo rw'umukozi wa ambasade acungiye umutekano n'u Rwanda kandi ikibazo cyaba cyose aracyitwa ko ari mu butumwa bw'igihugu noneho ibitaro birangira bimwohereje mu Bubiligi umukobwa wari umurwaje aragaruka nawe aragenda ajya mu Bubiligi cyakora yubahiriza amasezerano yaracecetse ntabwo yagiye kubarwanya leta ntabwo nubwo yagiye kubayishyigikiye muri Rwanda Day imanza nta muntu urahozana ifoto ye muri Rwanda Day nayo ntayijyamo ntabwo yabuze oya ahubwo yari yakiriye ese buriya ntacyo amategeko amuteganye ku muntu wageze kuri uriya mwanya niba ari utwo leta imugenera itushyira kuri konti ngira ngo Bizimana ejo bundi ahabwa minisiteri umwe n'ubwiyunge agahurayo n'umukobwa we umukobwa mu keza mfura yego yari asize mu kabati ke dosiye yego ya burundu ga se w'umwungirije muri tiruwari mu biganiro byose yaba yarakoresheje azenguruka nka CNRJ nta namwe akomoza kuri mukeza mfura buriya iryo zina ryaribagiranye nibyo nyine n'aba bashakashatse uko babujije abamwandika n'abo bashakashatse kuri jenoside nta ujya muvuga yaba zayibuka zirengera abarokotse yaba za RG yaba za imiryango yose iharanira inyungu z'abarokotse jenoside nta ushakisha mu keza mfura dushakisha ba gata dushakisha ba padiri n'ubwo ngo na pariki na mandadare ziri hanze ya mukeza mfura ntirimo mpamya ko oya ntago ndi muri iyo systeme okay abari nibanga ndi kuvuga politikali nta bushake bwo kuvuga ngo ahubwo uramukobwa we nibaje kuyora umwe n'ubwiyunge ubumwe
ubwiyunge banza no bumwe bw'abanyarwanda nakora ka geste yasaba isaroza arangiza igihano aya azabivugana n'uwo yungirije yungirije cyangwa bose bavugana n'uwo bashize oya ntago ubwabeme umwe ashizwe politique undashizwe ariko wabashizeho aziranye na mukeza kuki ubishyira ku mwana na bizimana umwana ni inkumi n'umudamu oya ndavuga ku mwana wa mukeza mfura ntago abize uri mukeza mfura yobora inteko kuri mwana ntaho hari yabigizemo uwo rigizemo uruhare arahari ni nawe washizeho umukobwa we ni nawe washizeho bizimana uwo ni ubishinzwe inavuga ati bigenda bityo bizagenda uko aba safari bageze hanze bageza RNC bazenguruka no mu yandi mashaka aya nukavuga abantu ariko mukeza mfura yagezeyo uwo ushindisha akabashyiramo safari kareke nashaka nashi none se safari avuye muri MDR safari avuye muri MDR nakumva akagarukiriza aho bando zimushiriye oya safari avuye muri MDR ko ari n'ishaka ryigeze yifuza kuburukirita ibyo yakoze MDR byihorere Safari uziko yagize uruhare runini cyane ariko mu bwenge buringaniye buciriritse kuko we yavugaga ngo ingengo bitegeye uyu muri MDR yavuga ngo biriya DA ibaze gushinja inyuguti vraiment njya mbyumva hari n'abandi bigira abashakashatsi ukumva afashe akantu gato agafatira ati bidibi Safari rero MDR imaze gusenyuka misiyo yarayirangije ariko amashyaka yose yagiye impaka yurukirita Safari akavuga ati umuntu uzana safari mu ishyaka ryacu azamwirengere azabyigendeho so nta shyaka ryigeze ryifuza kugira umurwana shyaka nka safari yahise kumbwira ngo yageze hanze agira iryajyamo naryo ryari simbisi yahise abikishinze iryo riragarye cyokora mukeza mfura yabaye imfura koko ariko wa mugani mukeza imfura abimfura kuzibisuko n'iryo zina tutari twarivuzeho mukeza mfura yakeje imfura abimfura ubwo nawe uzagiye jeri urashiri safari yagiye aricecekera ubwo yarushije iki safari nanjye mbaye nka we uzagiye jeri nawe ukaba uzagiye imfura mukeza noneho mukeza mfura ikindi cyiza cye nuko muri urwo rugendo yagiye wenyine nubwo acecetse acecetse wenyine abana bimara cyakorera igihugu barakomereza aho yaragejeje yenda ikindi nuko buriya leta yenda na screening cyangwa se ibi bya vetting tujya twango bakora iperereza ryimbitse ku muntu ariko ntago mu Rwanda wabura amakuru kuwundi No. Ni kimwe ntabwo bishoboka. Ikindi cya kabiri ni uko nkeka ikintu cyabayeho ni ukwanga ko abanyapolitiki bashira mu gihugu ibyo baba bashinjwa byose. Abantu nibabanze batuze, tuza n'ikusanya amakuru, rikora ibintu hakiri kare, rikora ibintu. Twari gushiduka nta munyapolitiki ukiba mu gihugu. Ugiye yarayikoze, ahamagara utarayikoze cyangwa yishyurira abatarayikoze. Ngo bataye. Bikarangira igihugu nta munyapolitiki ubamo. Kuko tubyemeranweho ibyo yashinjwa byose ibyaha bya Muhama ku ruhande rw'umuntu kuri icyo gihe inteko yari ya 2023 hari na mukeza mfura w'94 yego yayoboye inteko irarangira kare n'akazi ntarakora uti ntarakora ahubwo se bangapi se ubwo bamaze kugakora sibyo hari n'abagire bakabikobananira n'akazi ntarakora yayiboranye iyo pressure mu itangazamakuru muri gacaca ariko aratwaza babyita gutwaza inteko iraba irarangira manda irarangira ashyira ameza angahe ategura urugendo polisi deni yari visi perezida ubwaho hari ababishinzwe yikarumye kandi ntiyajyanye umuryango ntibayarubahirije amasezerano yaragize afite abana umwe ubu ni PS muri la minisiteri nshyashya umunyamabanga wa leta oya uhoraho umunyamabanga uhoraho umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubumwe n'inshingano mboneragihugu ariko buriya uriya mwanya ni wo uzahindurirwe n'izina ni umwanya uhoraho si umuntu urimo nkanjye zo kurajya bashyizeho njye bagize umunyamabanga uhoraho muri minisiteri nkati ibyanjye nikoreraga nkajyayo ejo mvanyeho nakureka kubera iki nahoragaho kubera ko uhoraho wanyishyura imyaka kugeza agiye pasi ubwo ni ikibazo cya taradigisiyo ngira ngo ubwo abagenda ariya mazina bahindure neza ubwo njyewe bambwira ngo mu nama y'abaminisitiri witwa perimana none uvuye
numva mu byo narindimo inzira giye kugicira mu gashomeri narabije nitwa Perriman nitwa Perriman ororo aya munyishure ngeze pansiyo byibuze ni Perriman indi nzira ni Perriman okay okay uwo nguwo ari mu batoya aya afite abadokiteri babiri abana babiri bize medicine umuhungu n'umukobwa afite n'umukobwa bize sociology afite imirimo bakora Babayo. Ufite kurufetika tabatwaye ni kigaragara ko yajyanye cyaha cye cyagatozi ko ntabwo yabigize iby'umuryango. Ntabwo ari biroko ya famiye. Karege nubundi. Uretse ubugizi bwa nabi ntundaho ararafunze. Ntazasohoka ngo nk'akabyere. Azitabira Rwanda de. Ese arashakishwa. Nyine ntazasohoka. Oya arashakishwa sakabyere arakaho. Abavuga ko abavuga ngo bamubiri iki. Nta muntu n'umwe uzaho mukeza fura. Arwo se ashakishwa arwo yihisha. Asa karege. Afite dosiye ikatiye se. Uwamubona wese yagufata. Uvuze ubu n'umuntu wo kwidegembya mu mihanda. Ariko imihanda se ubundi yo imara iki. Aricara arabyu ajya ku rubaraza. Ariko isoko ashobora kurema. Uraza kumva umumaro wayo nidusobe kumbwira ngo ugiye iremera. Ntajya mu misa se. Ubwo uzumva iyo mihanda. Ngiye iremera gute. Nidusobe nibwo urumva umumaro w'umuhanda. Uburyo he bwawo. Kureba abafundi Bugesera. Kayaka nuko dufunze. Ubwo twari dufunze ni kabuga najyayo. Nyine nuko. Ariko wavuga niwe umuhanda uryohe. Kwikara ry'imbere ya stade reka dusuhuza abantu umuhanda koko oya icyiza cye aho bitandukaniye nubwo wenda asa naho afunze arifunze ariko icyo yakoze impamvu ya politike yajyanye cyaha cye ku giti cye asiga umuryango ukomeza gukorera igihugu kuko ahandi abantu nk'abo baba bahindutse gutyo ajyana n'umuryango akagomeza agakomeza ashyiramo n'umwana umuvuka wakazamera akabugira ariko urumva abahombeje igihugu kuko aba bana bigishijwe na leta nawe yakoreye leta iranamuhemba igira ngi ntikeza ko yagize n'uruhare kugira ngo abe ya uwo yabaye we ariko abana be baracyagikorera katwizere ko azabonekamo n'ugera ku rwego rwe reka dushimire abakunzi b'umuryango TV nari ndabwira Karenge ngo yivunika reka dusoze tubashimire kandi suze nabo n'abana ba Bukeza Fura turi kumwe mu gihugu yego mbasuze mwese bari gukorera igihugu impande zose aho bari hose PS kandi felicitation munezero Clarisse felicitation rwose umukobwa ngo yabaye na sete muri yerika urumva nawo nibya bindi twavuga ngo amategeko muri yerika yewe shefu umuntu wabaye shefu de promotion ntabwo birangira gutyo aid forum raf munezero none yagiye kuvuga ngo izina ni ryo muntu utongera kumbwira ngo bayese umudamuzi w'umugronome nagize ngo niwe baremeye namuhamagaye ndamubura ni felicitation umuntu bazaremera witwa Kuzwa Umuremyi Joseph nzarara kuneka aho barahirira barimo baraha ba munezero ba mucyo munezero Clarisse mwene Mukeza Fura Rufredi na nyira runaka Akuzwa Umuremyi harya Joseph bisobanuye kugira ngo bitone kugira ngo bitandukane neza ntahazindukira muraba ari gushyiraho kuko nzi Munezero Clarisse RGB zakuremera mbashimire mwese wayanzare n'abafana bacu bakomeze batuye yahubwo abo kandi subscribe twari mu kiganiro byakozwe n'intumwa cyagarutse ku buzima bwa politiki bwa Mukeza Fura Alfredi n'ibindi byose byari bibushamikiyeho badushinja gukora ibiganiro duseka ibiganiro byacu nta mutima mubi byabaye biba byabaye ni byo bya mbere hari n'uwavuze ngo ngo tuba duhaze ni umunsi twari inkoko none tuzabakira ntabwo ko ari bisi tuziruka twari ibiryo by'inkoko oya ibiryo by'inkoko wari by'ikibi ni ukuba byo ikibi ni ukuba ibiryo by'inkoko oya kuba ibiryo by'inkoko ni cyo kibi cyane nawe kubona no kubirya ukabigoko biraruta ariko kuba ibiryo byayo bivuga ko menemene ibihe byiza mwese rero ikiganiro byakoze n'intumwa nakagaruka bavuye ahakomeye bakoze ibikomeye bavuze ibikomeye amateka arivugira barakomeye biragaragara kurikira ikiganiro ibyakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki n'abayo uyu ni umuryango TV.